undi icyo niyo iyo niyo ntero yacu twese abahanzi barakoze cyane bavuye imbere buriya abahanzi batuvugira ibintu biri mu mitima yacu tutabasha kubona amagambo anoze yo kubivugamo ariko bakabituvugira mumfashe twongere dushimira abahanzi yaba ari abaririmba abakina amafilime abandika abasizi bose twabanye muri uru rugendo arakoze Sandrine nyakubahwa chairman twishimiye kuba uyu munsi ari twe tugiye gufatanya kuvuga ibigwi by'umukandida ndetse kuri uyu munsi turangizaho kwamamaza chairman wacu umukandida wa RPF Inkotanyi nyakubahwa chairman ibyumweru bitatu birashize muzengurutse igihugu mwageze mu turere dutandukanye twaganiriye byinshi mwaduhaye impanuro nyinshi twarataramye twarishimye pe umunezero mwaduhaye ibyishimo mwaduhaye ahubwo ngira ngo utuma twishima nimwe ntago ari uyu duhagararanye hano imbere turaza kumushakira irindi zina ariko mu gihe tutararishaka ni utuma twishima Abdallah nanjye ni Sandrine isheja butera murakoze nyakubahwa chairman iki kiganiro Sandrine twakigiranye kare nanjye nasanze nkurikije urukundo tweretswe mweretswe n'abanyarwanda urukundo mweretswe n'urubyiruko abato abahanzi ababyeyi bakuru abantu bose berekanye yuko bakunda chairman wacu naba nkabije mvuze ko nkitwa utuma twishima ni chairman wacu nawe uraritanze urabyemeye ndabyemeye rwose nyakubahwa chairman buri uko twakurikiranye imbwirwaruhame mwahaga abanyarwanda abanyamuryango mwarangizaga mubabwira ngo musigarane amahoro n'imigisha by'imana nyakubahwa chairman muri iyo minsi hari umuhanzi waduhangiye indirimbo aravuga ngo mana uzaturindire u rwanda uturindire n'umusaza banyamuryango mwese ndabizi mukunda imana imana yaturindiye chairman mwabonye akazi yakoze akabana n'uyu munsi nta na gripe dushimira imana cyane muri iyi kampanye nigiyemo ibintu by'abantu bavutse bwa kabiri born again baravuga ngo imana ni nziza imana ni nziza kandi ibihe byose ngo kubera iki ngo kuko ariyo kamere yayo nyamara Abdallah sizi nagusuri busige ndabona uri batizwe nureba nabi ariko sinaguseka kuko ibihe tumazemo iminsi uzi yuko hari uturirimbo batwigishije tukimara kuba ababyeyi ngo umwana uramusinziriza ngo ukamuririmbira ngo twinko twinko ngo Frere Jacques n'utundi nk'utwo shiduka ubungubu ndi kuvuga ngo azabatsinda Kagame indirimbo yangiyemo sinzi namwe nimba bibabaho ariko ahantu hose uri kumva azabatsinda Kagame mu mutwe wawe buriya muzarebe n'abantu ukuntu dusigaye twandikirana hari uheruka kwandika ngo ariko sheri ngo mbwira akajambo wanyandikira mbere yo kuryama avuga ngo FPL woye naho niyo umuntu mwabihuje ibintu byagenze nzi uramubwira uti gahunda zacu ziri enyanya mwana ni ukuvuga ngo muri iyi campaign abantu benshi batangiye kwibaza niba tuzajya tubitegereza nyuma y'imyaka itanu ibi bintu bigomba kujya biba buri mwaka gusa ariko nubwo harimo umunezero mwinshi njyewe ino campaign nansigiye umukoro ukomeye cyane wo kuba intare noneho intare y'ingore ndabyuka mu gitondo saa kumi n'imwe nkavuga ni nk'intare y'ingore uyu munsi ndakora iki mwoka byaramwe ku mugoroba ntaha mvuga ni nk'intare y'ingore buriya ntaha nyuhe muhigo ntaha niyo umuryango wanjye ntaha niyo igihugu cyanjye abantu babaye intare mwese halo njyewe muri iyi kampeni hari akabazo nagiriyemo ngira ngo wenda nkabwire nyakubahwa chairman urabona iyo turangije nyakubahwa chairman arangije kubwira abanyamuryango ikimuri ku mutima tumuririmbira indirimbo twese twakunze uwangabiye inka we uzongere ungabire uwampaye inka ineza mwiture indi nzayiragira cyane mu rwuri iyo ndirimbo mwese mwarayikunze abantu rero tutari barebare cyane ni ukuvuga ntashaka kuvuga ko turi bagufi hari ukuntu abantu mwavaga muri tente mukaza kubyina imbere ya chairman njye nkabura aho mpfumurira
kandi buri wese yaririmbaga mureba mu maso kuko yamubwiraga ngo uwangabiye inka uzongera ugira ute uyu munsi ndashaka mbabwire ko nanjye bunabaye muremure ndashaka mubwire ngo uwangabiye inka azagire gute twese azagire gute kandi tuzayiragira neza tuyihata urukundo siko bimeze njyewe muri iyi campaign kuba intare nkomeza kugenda mbitekerezaho cyane kuba intare ni commitment ntabwo twabivuga gusa tugomba kuzakora cyane ibyiza byinshi kandi vuba ngo tuzabe za ntare koko buriya njya nkunda kwibaza kuri aka kabazo mvuze kajyanye n'uburebure ariko byarakubabaje dani aka kabazo k'uburebure ubundi kuba mugufi ntacyo byari bitwaye ariko biba iyo hari nk'umutegetsi wabigizemo uruhare urumva iyo tuvuga ngo uwangabiye inka azongere angabire buriya twagize abategetsi hano mu Rwanda bikundaga ubwabo bonyine bari bafite inka mu gishwati twebwe abaturage batubuza korora inka babuza ababyeyi bacu korora inka dukura tutanywa amata uyu munsi chairman wenyine nabavuze ngo umunyarwanda wese yongera asubirane inka kandi abana banywa amata very very good murabyibuka abantu basoma amateka y'iki gihugu cyacu twagize abategetsi batekereza hasi cyane aho umuntu yamaze guca inka mu Rwanda amaze kuzica abana bakuraga icyo gihe baza kurwara bwaki nabo bategereza shisha kibondo barayibura hanyuma murabizi iyo tutifashije ujya gushaka umufatanyabikorwa bajya gushaka umufatanyabikorwa icyo gihe bari bahari bari ababirigi ababirigi arabwira ati mwaciye inka mu Rwanda kandi abana banyu barwaye bwaki hano hari imbeba dufite muri laboratwari z'umweru nizo murashyira abana b'u Rwanda abanyarwanda bazibonye basanze ari imbeba z'umweru kandi zizanwe n'ababirigi bazise ngo iki sumbirigi iyo ndimo kuganira n'urubyiruko babwira ko yari sumbirigi mindset mindset ya sumbirigi aho ubuza abantu kunywa amata ukabareresha isosi y'imbeba koko yakwa chairman turabashimira yuko imitekerereze y'intare ubu ngubu umunyarwanda wese agomba kubona inka akabona amata akayaha n'abana no ku mashuri ahantu hose Abdalla iyo uvuze ibyo bintu iyo uvuze ibyo bintu ibintu by'ukuntu abantu bahaga abana isosi y'imbeba abantu batakuze muri icyo gihe bashobora kugira ngo ni filime ashobora kugira ngo ni movie ni fiction ibyo bintu ntabwo ari ukubeshya si fiction ibyo bintu n'ubuzima abanyarwanda babayemo kugeza igihe chairman n'inkotanyi babonye ko abanyarwanda bakwiriye ibyiza batwigishije kwikunda batwereka ko turi abagaciro batuzanira ibyiza buri gihe icyiza cyose bahita batekereza kukituzanira stade nziza ni mu Rwanda ibintu byiza ni mu Rwanda kwakira inama mpuzamahanga ku buryo kuri ubu nta muntu wapfa kukubwira ibintu by'imitekerereze iciriritse nyakubahwa chairman buriya twigeze tugira hano umutegetsi kwa kundi mwebwe iyo muhuye n'umunyamakuru akabaza ikibazo ukuntu mumusubiza buri wese aho ari atavuga ati voila that's my man kuko umuntu wese ahita yishima mutekereza umutegetsi wacu baramubajije ngo ku cy'u Rwanda ruri mu bihugu bya nyuma bidafite televiziyo arasubiza ati ariko turi abakene nusome pays pauvre koko nyakwa chairman niwe muntu wabonye ko icyiza kiri mu bihugu byateye imbere natwe turagikwiye nk'abanyarwanda yaravuze ngo twaremwe kimwe dufite ubwenge bungana ntibaturusha ubwenge tugomba kubona ibyiza byose kandi iyo bamubajije ibintu biterekeranya abatiyo ngiyo mu bishanga mu bisheke ati mu bisheke ni nayo mpamvu ni nayo mpamvu rwose iyo umuntu asubije inyuma amaso muri ibyo bihe byose nje birantangaza iyo hari umuntu ushatse kugaragaza yuko ubu ngubu ari bwagiriye impuhwe abanyarwanda ese izo mpuhwe utagize abanyarwanda baba mu bwoba wahoze wumva MC wumvise Knowless bavuga ukuntu bati umwana wanjye kuri ubu ntiyumva urusaku rw'amasasu ntarwazi izo muhe utagize abanyarwanda babaho muri ubwo buryo zarihe icyo gihe imu utagize abanyarwanda baba mu mashyamba
bicwa n'inzara n'inyota babayeho nabi ariko igihe kikagera bakagaruka mu rwababyaye bagafatanya kubaka igihugu bagafatanya n'abandi kubaka igihugu izo mpuhwe zari he igihe hari abanyarwanda babaga mu mahanga nk'abatagira igihugu bakanitwa amazina y'amanyamahanga kugira ngo bakunde baramuke izo mpuhwe zari he mu kinyarwanda baravuga ngo urusha nyina w'umwana imbabazi abashaka iki abashaka kumugirira ati uriya muntu wahanze iriya ndirimbo ngo azabatsinda Kagame yarukuye ku muheto naho abavuga amagambo buriya abajene baraye baganira kuri social media ngo ariko urana iyo twishimye turirimba indirimbo ntabwo tumva amagambo tuba twumva beat tuba turi muri vibes gusa abajene baravuze ngo ariko uko abaririmba ngo azabatsinda Kagame yarukuye ku muheto hari abavuze ngo azabatsinda Kagame bo kagira gute ngo bo kavuna umuheto ntabwo naraye mbireba babiganiraho ako ndavuga byombi ubanza byashoboka ntiwiruhije ubakosora ntabwo niriwe mbakosora nabirebaga nkumva ako yarukuye ku muheto nibyo kandi n'abagira ibintu by'amagambo barakagira bati urumva nababiganiraga jyewe na n'inkuru tariki 14 kuwa mbere ni tariki 15 z'ukwezi kwa karindwi abanyarwanda tuzajya guhitamo tuzajya kwemeza ubudasa bwacu hari plot ufite kuwa mbere kuwa mbere ariko tukiri kuri iyo tariki 15 wavuze ko tariki 15 niyo turi gukomeza tuvuga ariko tuzirikane n'urwo rugendo rwa nyuma ya tariki 15 tuzirikane yuko n'uguhitamo gufatanya n'uguhitamo iterambere n'uguhitamo kwirinda icyadusubiza inyuma n'uguhitamo yuko nta ntambara n'imwe izadutera ubwoba yaba ari iz'umunwa zazindi baba bari kwandika yewe niyo byaba ngombwa ariko nta ntambara n'imwe igomba kudutera ubwoba ntabwo tugomba gusubira inyuma njye niko mfata tariki 15 tariki 15 yararangiye 15 murake dushimire Chairman waduhayemo na konji ubundi kare wambeshye ngo nahinduye idini ntabwo narihinduye ariko nyuma yo gutora umuntu wese akanta abasha azagire gute azagafate siko bimeze ariko rero Abdalla ubigeze mu kantu ko kugura utangira kuvuga ngo uracyari muri rya dini uko ni ukwanga kugura ni ukwanga gusengera ariko rero tariki 15 tuzabyuke dushyiremo icyangwe cyacu nyakubahwa Chairman icyangwe ni style nziza dushyiremo icyangwe hanyuma ariko gutora uyu mwaka muri campaign hari umuntu watwemeje kuri style nyakubahwa Chairman kuri drip yaratwemeje ubu ari ukuntu njye nambona abajene bose batangiye kugura ari amaposh bombe ubu ngubu nyakubahwa Chairman kuwa mbere bambwiye yuko turangiza kwamamaza saa tatu z'ijoro izi fureshe zacu ni mu muryango turabikuraho ariko wambwiye muri wese wese mwenda mwiza tuzindutse kuri fureshe twese tuzajya guhita mu Chairman wacu duhitemo iterambere rya twese kandi handira kuri buri hose tugeraho dufatanye hawe usigaye inyuma sandrine ibyo birangira n'ubwo tumwe turi kumwe hose hasi azi nijoro areba hari ikirango cyanditse ni ku mutima FPR ni ku mutima intare na ku mutima ikike ni ku mutima ishashati wari ku mutima urongo bamamo kandi ni wasa meza izanye munyemerere rero bitwizwe mu magambo byarakozwe n'ishimwe n'anyamwe wa kwakira nyakubahwa Chairman